الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Dukomeje isomo ryacu rya kabiri mu gitabo Qaidatu Nuraniya, huruful hijai murakkaba, inyuguti mu Cyarabu zifatanye, igice cya gatatu, aho twari twagarukiye ku ijambo cyangwa se ku nyuguti eshatu nun ba nun. Dukurikijeho ba nun nun, ba nun nun, ta ya nun, ya ta nun, sa sa nun, jim. Iyo tuvuga jim tugerageza kumanura umunwa, bavandimwe, tumanura umunwa kugira ngo tuyihe ukuri ifitiye inyuguti, kubera ko mu myandikire y'izina ryayo harimo kasara g, jim kasara g, yani jim ifite inyajwi ya i, none ikajyana ya ul mad, hurufu hawa, inyuguti y'umwuka. Kuvuga ngo iyo tuyivuga ji, tumanura umunwa ubundi tugasunika umwuka, jim jim. Naam, ukuvuga ngo twirinda kuzana iminwa imbere. Iyo tuzanye iminwa imbere turi kuvuga jim ni amakosa, cyangwa se tugafatanya amenyo jim, dutandukanya amenyo ndetse n'inyuguti ya shin, kubera ko izi nyuguti zihuje imisohokere, zose ziva wasata lisani cyangwa se hagati ku rurimi, ndetse n'inyuguti ya ya zihuje imisohokere ariko zigatandukana muri asifat. Naam, jim ha ha kha ha sa kha ba jim ta ta ha ta ya jim ba ba kha ta ta ha ba ta ya ha ta ha iha. Abantu benshi iyo bari kwigira ijuzu cyangwa se bari gusomera ijuzu, akagera kuri iyi ha kenshi iramucanga, akavuga ati ha imeze gutya. Akenshi n'ahantu ni gake cyane ushobora kuyisanga yanditse muri Qur'an. Nunayisanga yanditse muri Qur'an, iba iri muri mu matayito cyangwa se ikiranga isura. Akenshi uzayisanga muri Qur'an z'Abahinde ndetse n'Abapakistani ho yiganje cyane. Nun ta ha ya ha ba ba ha alif ba ha mim dal zal jim dal kha zal ra za jim ra. Kwanga iyo tuvuga za, inyuguti ya za dufatanya amenyo tukamwenyura. Ubwo ni uburyo bwa mbere nk'uko twabigaragaje mu isomo rya mbere, cyangwa se tukayatandukanya, tukavuga za. Icyo duhuriraho twese tuvuga iyi nyuguti ni ifirimbi. Ibyo ngewe byose ndabyemera, wasoma uyafatanyije wanayatandukanya, icyangombwa ni uko hagaragara ifirimbi. Za sinayafatanyije, za nayafatanyije, kuvuga ngo ni inyuguti zose ndi buvuge kimwe. Ikindi kuyivuga mu buryo bwiza ndi bumwenyure, ndasa nk'umwenyura. Jim ra kha za ra za ya ra ta za sin. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wallahu a'lam.